Shalom, urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza buri wese agomba guharanira ko umuvandimwe bashakanye agira ibyishimo. Ariko hari ibijya bigaragara ko kureba icyiza mugenzi wawe akora ahubwo ureba amakosa gusa. Bavandimwe, umugabo ajya afata akanya ashimira umugore we ku kintu icyo ari cyo cyose, ku murimo uwo ari wo wose, n'umugore ashimira umugabo we ku byiza yakoze, byaba bito cyangwa binini. Buri wese aharaniye gushimisha mugenzi we, urugo rwahinduka paradizo. Birumvikana, hari ibitagenda neza, ariko ibigenda neza burya nibyo byinshi. Ukunda umuhoranira amaso areba ibyiza bye. Ibyiza bya mugenzi wawe ujye ubiha agaciro kandi ubibwire n'abandi, kuko ibyo biramwubaka kandi bigatuma akura mu gukora icyiza. Ntugashimishwe gusa n'ibyiza by'abandi ngo wibagirwe iby'uwo mwashakanye. Nyagasani akumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.